Hi guys, I hope ko mumeze neza, natwe tumeze neza. Nk'uko mubimenyereye rero, ni umukobwa wanyu mukunda cyane, ndongera ndagarutse ngo tubane mu biganiro byacu bya buri munsi, twiganira kuri filime yacu Inzira y'Umusaraba, filime mukunda muri benshi cyane, ndetse tubashimira ibitekerezo mukomeza kugenda muduha muri commentaire. Muri abantu b'agaciro cyane kuri twebwe, muri abantu b'ingenzi cyane, kubagira ni ibintu by'agaciro. Turongera kubaha ikaze rero, tugushishikariza gukora subscribe, unakora ku nzogera kugira ngo ntihakagire ikiganiro cyacu na kimwe kigucika, ujye ukibona mu bakunzi bacu ba mbere. Aka kanya rero ndagira ngo twiganirire aho turi kubona ko kwa Rugema ibintu bitoroshye. Rugema agira ati: "Njye ari amafaranga ntago nayahara." Gatera nawe amubwira ati: "Bishoboka bite?" Ati: "Uriya muganga ntago yari yizewe, yaradutuburiye." Ati ko iyo aba ari umuganga muzima uzi kuvura, yakabaye yarahaye umutima Miribagiza ukamutesha ubwenge burundu burundu, atazigera yongera gukira. Ati: "Ariko ntago numva ukuntu yaguhamagaye we ubwe agatinyuka kukubwira amagambo ameze kuriya." Ati: "Bivuze ko yagaruye ubwenge, yakize." Mbese urabona ko bari gukomeza gucura umugambi mubi bawucuriye Kamarade ndetse na Emile. Mukandori aravuga ati: "Twebwe icyo tugomba gukora ntabwo ari amafaranga twayahara, tugomba gukora ibishoboka byose ariko tukabatesha, kuko urabona ko nibo bantu bakomeje kutubangamira, nibo bantu bakomeje kutugora." Ariko se ndagira ngo uze muri comment uduhe igitekerezo cyawe. Ni ikintu kizaborohera kumva ko bagomba gushaka Kamarade na Emile bakabakubita hasi, ko nabo ubwabo icyo bashoboye tukizi? Gusa ariko Rugema ibyo atari yiteze agiye kubona, nawe ubwe abaye nk'imbeba ifatiwe mu kamashu, aho atunguwe cyane, aho asohotse mama Iribagiza yaraje aje kureba, arimo areba atembera mu gipangu, kuko cyane cyane ko tubizi neza ko ari mu rugo rwe, ari mu mitungo ye yari arimo agenda. Ariko Rugema asohotse aza yiruka ati: "Chérie." Mama Iribagiza ati: "Ndavuze ngo utanyegera, utibeshya ukanyegera." Rugema ati: "Chérie, habaye iki? Byagenze bite? Wabaye iki?" Aribwo Iribagiza yinjiye aza avuga ati: "Mama, uje gukora iki hano? Ubundi uraza kureba iyi ngegera ngo ni Rugema, uza kumara iki hano?" Mama Iribagiza ati: "Uretse mwana wa, uretse mbanze nsomere iyi ngegera y'umugabo." Ati: "Rugema we, nagira ngo nkubwire ko ibyo wakoze byose, ibyo wajyaga wigira, ubu ngubu akawe kasubiwemo, ibyawe byamenyekanye." Ati: "Rero nagira ngo nkubwire ko ibyo wakoraga byose waruhiye ubusa." Ati: "Ubu ubwenge bwanjye bwose ndacyabufite, bwaragarutse, meze neza." Ati: "Ubwo rero ibyo wajyaga wirirwa uminjira." Iribagiza ati: "Niko Rugema, uburozi bwose wajyaga wirirwa uminjira mu mutwe wa mama, ubu ngubu turagira ngo tukumenyeshe ko yagaruye ubwenge, ameze neza." Ati: "Ahubwo ibyo byasubiwemo, karaje kakubona isi ikote." Fabiola barasohotse, Mukandora barasohotse, Cyusa baraje. Cyusa ati: "Ruge, utibeshye ukongera gukora kuri mabukwe, izo ntoki ndazica, ndazica." Rugema ati: "Hano mwibuke ko ari mu rugo rwanjye." Mama Iribagiza ati: "He, ariko ufite ikibazo cyo mu mutwe, mu rugo rwawe? Hano ni iwanjye, ibi byose urimo ni ibyanjye." Ati: "Ahubwo tegereza uze urebe ibigiye kukubaho." Fabiola ati: "Ariko ubundi bitemwa ko mwaduteye?" Iribagiza ati: "Wowe nta kintu nkeneye kuvugana nawe, wowe ceceka na Mukandori muceceke, mufunge iminwa. Turabizi neza ko ari mwe mukuriye abarozi, ari mwe ari Fabiola, wowe ni wowe ukuriye abarozi bose, ndabizi neza ko ari nawe ubushakira Rugema." Ati: "Rero ibyanyu byose byagiye hanze." Ati: "Usibye ko nta n'impamvu yo guterana amagambo nawe, wowe nta kintu twirirwa tuvugana." Ati: "Icyo turi kurebaho aka kanya ni Rugema, ake kashobotse." Gusa ikintu gishimishije ni ukuntu Rugema ashwaye akamwara, akabura icyo akora, agatangira agasunika. Cyusa ati: "Mumvire mu rugo." Ati: "Fata nyokobukwe n'umugore wawe muve hano, simbashaka." Mbese urabona ko arashaka kurwana, afite amahane, yabuze icyo gukora. Ariko Fabiola aragira ati: "Ruge, ihangane, barashaka ko umukoraho gato yanikubita hasi ugasanga baraduhururije." Ati: "Ihangane rero wifate." Rugema ati: "Ndavuze ngo mumvire iwanjye." Cyusa ati: "He," ati: "Wawe," ati: "Ahubwo wowe amategeko araje akubone." Guys, ndagira ngo muze muri comment mutubwire, murabona ari iki kigiye gukurikiraho? Ese Rugema bigiye kumugendekera bite? Imigambi yose yari afitanye na Mukandori ndetse na Fabiola ndetse n'umugore we Nyiranambara, aka kanya ibigiye kubabaho bitege ibingana biti? Guess what? Please muze muri comment kuko nanjye ndumva mfite amatsiko, n'abantu mutegereje ikindi gice mufite amatsiko menshi, muze muri comment mubitwandikire, mutubwire uko mwabibonye n'uko mwiteze ikindi gice kigiye kugenda. Nkomeza kubashimira rero, nkwibutsa ko utagomba kurambirwa, mu mwanya mutoya turaba tubagejejeho ikindi gice, ariko ntugende udasize comment. Nongera kukibutsa gukora subscribe. Bye.